Utubuto twa chia turi mu tubuto tumaze gusakara aho abantu batangiriye kumenya no gusobanukirwa ibyerekeye imirire. Iri zina rya chia rikaba risobanura ingufu cyangwa energy kandi ni mu gihe kuko dukungahaye kubitera ingufu mu mubiri. Ni utubuto dufite inkomoko muri Amerika y'Amajyepfo ikunzwe kwitwa Amerika Latine. Chia ni igihingwa gishya mu Rwanda kikaba cyaratangiriweho igeragezwa mu karere ka Ngoma aho cyatangiye guhingwa mu mwaka w'2020 harebwa niba cyabera ubutaka bwo mu Rwanda hose cyane cyane ahari urusekabuye bikaba bivugwa ko gituruka muri Bolivia no muri Mexique. Ku muntu utazi chia ni utubuto duto wagereranya na sesame. Mu kwera kwatwo twera nk'ingano uretse ko dushamika tukagira amashami menshi kandi nibura tukaba tureture kugera kuri metero imwe bitewe n'uko aho waduhinze twahishimiye. Utu tubuto dukungahaye ku ntungamubiri, vitamine n'imyunyungugu aho habonekamo ibinure bya omega 3, proteine, kalori, habonekamo vitamine A, vitamine B zinyuranye, vitamine C, vitamine E na vitamine D, habonekamo kandi manganese, fosfore, kalisiumu, zinc, umuringa, potasiumu, ubutare na iode n'ibindi binyuranye, byose bikaba ari byo bituma tugira akamaro cyane. Iki gihingwa kibarizwa mu binyamisogwe, kikaba kivamo imiti itandukanye, aho yifashishwa n'abantu bafite umuvuduko w'amaraso, mu kongera vitamine mu mubiri kikaba gishobora no kuribwa ari urubuto cyangwa kikabanza gukorwamo amavuta yo kurya cyangwa ayo kwisiga. Utubuto twa chia tukaba dufasha kugira uruhu rwiza kubera ko dukungahaye ku bisukura umubiri biwukuramo imyanda n'uburozi bizwi nka antioxidant. Akenshi imyanda ikaba itera uruhu kuzana iminkanyari no gusaza imburagihe. Utu tubuto rero akamaro katwo akaba ari ukurinda uruhu no kurutera gusa neza. Chia seeds nanone ni ingenzi mu gufasha mu igogorwa. Utu tubuto dukungahaye kuri fibre bikaba bituma tuba utubuto twiza two gushyira ku ifunguro ryawe. Izo fibre zituma igifu kibasha gusya neza ibikigiyemo bigafasha mu igogorwa bikakurinda kugira constipation cyangwa se kurwara diarrhea. Ibinure bya omega, fibre n'ibisukura umubiri biboneka muri utu tubuto twa chia bituma tuba twiza ku mikorere y'umutima. Utu tubuto tukaba tuzwiho kurwanya kubyimbirwa n'ibindi bibazo bishobora gufata igice cy'umutima. Dufasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso no kurwanya cholesterol mbi bizwiho gutuma imiyoboro y'amaraso ifungana. Utubuto twa chia nanone ni ingenzi mu kuringaniza isukari mu maraso. Kubera bya binure bya omega 3 ndetse na fibre, ubushakashatsi bugaragaza ko utu tubuto dutuma umubiri ubasha gukoresha neza umusemburo wa insuline hanyuma igipimo cy'isukari mu maraso kikaringanira. Ndetse ku bantu bashaka kugabanya ibiro, iyo utabashije kubona umugati w'ikigina, ufata usanzwe hanyuma ukarenzaho utu tubuto twa chia bituma isukari itazamuka. Akandi kamaro k'utu tubuto ni uko twongera ingufu. Nk'uko n'ubundi izina ryatwo ribisobanura, utu tubuto tuzwiho kongerera ingufu umubiri kuko dutuma umubiri ubasha kubika isukari ukeneye gukoresha nko mu gihe cya siporo, cyane cyane ku bakoresha cyangwa se ku bakora siporo yo kwiruka. Kuba harimo proteine bituma utu tubuto twa chia tuba twiza mu bakora siporo yo kubaka umubiri kuko bifasha mu gusana imikaya no gutuma hakorwa indi. Chia seeds nanone zikaba zifasha amagufwa gukomera. Utu tubuto dukungahaye kuri kalisiyumu kandi ni umunyungugu w'ingenzi mu mikorere y'amagufwa ufatanyije na manganese nayo dusanga muri utu tubuto. Ibipimo bigaragaza ko muri garama hafi 30 z'utu tubuto, ni ukuvuga ibiyiko bibiri binini, usangamo 18% bya kalisiyumu ukeneye ku munsi, hamwe na 30% bya manganese ukeneye ku munsi. Ibi rero bigatuma ubasha kugira amagufwa akomeye.
Utubuto twaciye nanone dufasha mu kugabanya ibiro. Dufite umwihariko wo kuba dukungahaye kuri proteyine nanone tukaba dutera imbaraga mu mubiri. Ibi bituma kudukoresha bitera umubiri ingufu ariko nanone utariye byinshi hanyuma umubiri ugakoresha ibinure byawo ari byo bituma ibiro bigabanuka. Kutuvanga n'ubuki ku ifunguro rya nimugoroba cyangwa se rya nijoro bikaba bifasha cyane mu mikorere y'umubiri. Utubuto twaciye tubonekamo ikitwa acide gras linolenique ariyo bita ALA, akaba ari ubwoko bw'ibinure bya omega 3 biboneka mu bimera. Ibi binure rero bikaba bifasha mu kurwanya by'umwihariko kanseri y'amabere ndetse na kanseri y'inkondo y'umura. Ubushakashatsi bwirikanye ko iyi ALA ifasha mu gutuma uturemangingo dutera kanseri dupfa kandi ntibigire ingaruka ku turemangingo tundi. Kwa gukungahara kuri kalisiyumu, fosfore, vitamine A na zinc bituma utu tubuto tuba ingenzi ku buzima bwo mu kanwa. Kalisiyumu ni ingenzi mu gutuma amenyo akomera, zinc ikayarinda kuzaho ingese, naho vitamine A ndetse na fosfore bifatanya mu kurinda impumuro mbi mu kanwa no kurwanya za mikrobe mbi zakwangiza amenyo. Utu tubuto twaciye mu kuturya ushobora kutuvanga n'ibyo kurya bisanzwe, kuduhekenya twonyine, kudusya ukavanga n'igikoma cyangwa se mu kindi cyo kunywa icyo ari cyo cyose, ndetse ushobora no kudushyira ku mugati cyangwa ukatwinika mu mazi ukaza kuduhekenyana nawo. Ku muntu ukunze kurya iki gihingwa cya chia bivugwa ko ubwonko bwe bukora neza bigafasha amaso kubona neza. Chia kandi bifasha abantu kutagira umunaniro w'ubwonko, ikanabarinda kugira umubyibuho ukabije n'umuvuduko w'amaraso. Ngaka rero akamaro gatandukanye k'imbuto za chia zikaba ziboneka ku masoko yo mu Rwanda, aho twanabonye ko zatangiye guhingwa mu gihugu cyacu. Wakoze kubana natwe muri iki kiganiro cy'uyu munsi. Komeze ukurikirane ibiganiro byose tukugezaho. Niba utarakora subscribe uyikore kugira ngo ibiganiro byose n'amakuru Hot 250 TV yacu yizewe kugezaho ajye akugereraho igihe.